nitorero bifite umushumba naramukunze yo wa mbere mu mushumba ufite amahoro wishimira abantu umuhanuzi nabi Renzi byo yambwiye urumva rero mba ndi Kigali amaherekezo yampaye simbanya afite urumva rero njyanye imigisha myinshi Kigali rero Foscoe nayikunze nanakangurira abantu bakitengera nimba utabita usengera uboza muri Foscoe kuko naba yumva ni kanisa ririmo Yesu abayumbe nabaki BMC Radiant TV turi mu kazi kacu twiyemeje ko kubabera ijisho rya rubanda tukabagereraho mudashoboye kugera tukabagezaho inkuru zitandukanye zibirimo kubera ahatandukanye uyu munsi rero tubafite ikiganiro kiryoshe mbibutse ko muri kumunaje gapango bomfise kuri microphone ariko ntabwo ndije nyine ndi kumwe n'abatumirwa batandukanye baturuka muri ministry yitwa Abanaziri izwi Kigali mu rusengero rwa Foursquare niho ngira ngo iki cyaro cyabo gikuru ariko uyu munsi tukaba tubasanze aho bari bivuga butumwa ni mu mujyi wa Nairobi aho hitwa Kitengera ndagira ngo mbaheze microphone batwibwire hanyuma tuganire nabo batubwire impamvu bari hano banadusobanurire Abanaziri abari bo cyane ko tubazi ku izina abenshi wenda bakwifuza kubamenya reka mpere mu buryo bwanje rero batwibwire hanyuma dukomeze murakoze nitwa Gatare Bonfils nkaba ndi umunaziri nkaba ari njye sekretari wabo arakoze ni Bonfils ni mazina hanyuma tuje hano turaza guherukira kuri Kizigenza Chairman nitwa Rolo imbere Patrick izina rizwi ni Kiriki abashinzwe ivuga utumwa mu banaziri murakoze Kiriki wa Yesu benshi bazi kuri BMC ntabwo ari ubwa mbere ngiye kuhagaruka reka tuje ngira ngo ku muyobozi mukuru wabo nawe atwibwire hanyuma tuje mu kiganiro murakoze banyita Evangelist King Ndizeye nkaba ari nanjye muyobozi mukuru w'Abanaziri Ministry tukaba twaje Nairobi rwego rw'ivuga butumwa mu giterane twatumiwemo n'itoro rya Foursquare hano Kitengera naba rero niba batumirwa tubafitiye reka tuje mu kiganiro ndagira ngo mbanze mpere ku muyobozi mukuru w'Abanaziri abanza dusobanura Abanaziri abari bo ndetse niba bikunze utubwire vision yanyu na mission yanyu kugira ngo abantu benshi batuye mu matorero batuye muri ministry ariko batazi icerekezo niyerekwa ry'iyozo ministry wewe nka founder cyangwa se nkuyoboye abandi niki wabwira rubanda rurimo rugukurikira murakoze Abanaziri ministry ni itsinda ry'abantu twishyize hamwe ariko vision yacu ni kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza bugere ku isi yose murabizi iyo usomye mu gitabo cya Mariko 16 uhereye ku murongo wa 15 aho bavuga ngo mugende mwamamaze ubutumwa bwiza mubwire abantu kwihana abazihana bazahinduke mubabatize iyo niyo mission yacu ni ukuvuga kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo rero turi itsinda rinini tugira itsinda dukorera mu itorero rya Foursquare Kigali kuri siège ahantu bita ku Kimironko ariko Abanaziri turi itsinda ryagutse arabo dufite bari muri Canada muri Amerika muri Australia ni ukuvuga umuntu wese ufite mission cyangwa afite intego yo kwamamaza Yesu tumuhe ikaze mu Banaziri kugira ngo aze dufatikanye kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu ndagira ngo nkubaze bwana kiongozi kubijanye na mission cyangwa vision yanyu ni ukwamamaza ubwami bw'Imana kandi ngira ngo iyo niyo mission Yesu yasigiye abakristo bose ku isi ni ukugenda mukabwiriza abantu mukabemeza mukababatiza mukabazana mu itorero kandi amatorero afite iyo mission na vision ni menshi kuki mwashatse kwihuriza mu itsinda ry'Abanaziri ntimwihuza n'abandi biba ngombwa ko muja ukwanyu kandi mwari kwifatikana n'abandi afite iyo mission urakoze cyane nyakubahwa Bonfils icyo kintu ni ikibazo cyiza cyane kubera ko twebwe muri vision ya Yesu Yesu ntabwo yigeze aza ngo akore urusengero abwira abantu ngo nimuze muteranire hano oya yaduhaye mission yo kuvuga ngo tugende ni ukuvuga niyo twebwe nk'Abanaziri ntabwo twishimiye kuba hamwe
mission yacu no kugenda tukamamaza Yesu ntabwo tuba twitandukanije n'amatorero kuberako natwe naho tubarezwa ni mu itorero ariko turashaka kugira ngo tujyane n'abantu bafite uwo mutwaro wo kwamamaza ubutumwa bwiza ni ukuvuga ngo ntabwo tuba tuje kugira ngo twitandukanye n'itorero ahubwo tuba tuje kugira ngo tugire aho duhurira ariko tugende arakoze iyo ni umuyobozi mukuru ariko nanone afi ari kumwe nabo bakorana ngira ngo murababona kandi mwumvise inshingano bafite bafatikanya nawe ndagira gatore watwibwiye ariko ni watubwiye niba wubatse cyangwa utubatse kuko ngweruka utarubaka ntabwo ndubaka ariko ndabiteganya mu minsi iri imbere mu minsi iri imbere makeya mfite gahunda yo kubaka sawa ubwo bukwe bwawe tubwitege kandi ndabizi ko uri umusitare wavuze ubutumwa kenshi abantu barakuzi no mu gisirimba ariko noneho ndagira ngo utubwire mwatumiwe hano na Foursquare muva i Kigali muraza mugize ngira ngo uyu ni umunsi ugira gatatu muri hano watubwira uko urugenzi rwanyu rwagenze babakiriye gute icabazanye murabona bimeze gute cyane ko ngira ngo n'urusengero rusha rwa Foursquare rwaje gutangira hano murabona bimeze gute bitewe na situation mwabonye kuva mwahagera kugira kumunga murakoze cyane twakiriwe neza twaje tunyura muri Tanzania urugendo rutoroshye ni modoka kugenda amanywa nijoro mu nzira ntago aba byoroshye modoka imihanda ntago ari myiza ariko Imana yadufashe tugera aha ngaha amahoro tugeze hano baratwakiriye baratwishimira batwitaho nyine nk'abita ku bashitsi twaje muri Foursquare hano kugira ngo dufatikanyije na bene data gutangira umurimo ku mugaragaro Foursquare ikora ariko itaratangira ku mugaragaro tuzatuzanye na Bishop wacu kugira ngo dutangize umurimo ku mugaragaro ahanini twaje kugira ngo tufatikanye nabo mu buryo bwo kuririmba numva nitekereje cyatuye hanini kuki ari mu yahisemo abana ziri kandi ndatekereza ko Foursquare ari urusengero rukomeye muri Kigali ariko urebye hari abantu bakeya batoranijwe kugira ngo mubashe kuzana n'iki yagendeyeho Bishop Dr Masengo vete ntabwo sibango yagendeye ku kintu runaka ahubwo bari kuza ari benshi ariko n'abantu babonye uburyo bwo kuba badafatiriwe n'imirimo baravuga ngo reka tuze duherekeze Bishop ariko nta limite yigeze arimita ahubwo yitabaje imbaraga afite mu itsinda ry'abanaziri aratubwira ati muze mumfashe tujyane tuje kufunguza undi murimo kuko turi mishene zacu kugira ngo dufunguze imirimo hirya no hino bivuga butumwa ndetse n'amasengero ni nk'icyo kinini hanini cyatumye tuzanga urakoze cyane nanone reka tubaze Kiriki nawe n'umwe mu bashinzwe ivuga butumwa muri no ministry Kiriki ndagira ngo utubwire ikintu waba warashimye mu matorero maze kuza mu mivuga butumwa muri Kenya gitandukanye n'ico mu Rwanda n'ico waba waragaye murakoze mu byukuri uyu ni rya karinje muri Kenya amatorero yanga yose ni meza nta torero buri ari bi kuko yose bavuga Yesu ariko Foursquare yakabisa ni torero ryiza kuko ni itorero rifite umushumba ukiri mutoya itorero ryiza ni rimeze rite nivyo ngiye gusobanura nyine ni itorero rifite umushumba naramukunze yo wa mbere ni umushumba ufite amahoro wishimira abantu umuhanuzi nabi Renzi byo yambwiye urumva rero mba ndi Kigali amaherekezo yampaye Simba nyafite urumva rero njyanye imigisha myinshi Kigali rero Foursquare nayikunze nanakangurira abantu bakitengera nimba utabifite aho usengera uboza muri Foursquare kuko ni abayumbe ni ikarisa ririmo Yesu abayumbe ni abakiya abayumbe ni umuntu w'amasengesho ni umuntu wese w'umwinginzi usenga Imana rero iyo itorero ririmo amasengesho buriya biba ari ryiza cyane rero umuntu wese nje nk'inama notanga noza hano muri Kenya atakwa ngo nuko ndi Foursquare itorero ni ryiza cyane ni iki watubwira Foursquare izanye kidasanzwe mu yandi matorero abantu bashobora kwitega hano muri iki mu by'ukuri ikintu nabonye kidasanzwe harimo kumvikana harimo gushira hamwe harimo birakeye hari ukuruzura mu itorero ukabona ha harimo gukonje harimo za firiko rero ni kanisa ryiza cyane ariko cyane cyane pe n'abantu babigisha ijambo ry'Imana barasenga kandi buryo itorero gitangira ukabona rifite umuvuduko abari ushize ko izagira kuri murakoze
ndagira ngo ibintu byinshi turaza kubiganira n'umushumba mukuru Bishop ne tugira amahirwe kubonana nawe aba rero barabatumirwa bazanye nawe kugira ngo baze gushira ku mugaragaro itorero rya Fosco ryatangiye muri Nairobi twari kumwe n'abayobozi babo bari kumwe n'umuyobozi mukuru Mr King ndagira ngo rero tugana ku musozo Kingi niki wabwira aba Fosco barimo batangira no gutangira usengero harimo challenge nyinshi cyane icyo wabwira abakristo ndetse n'abayobozi bari hano ndetse n'abaturage bari hano cyane ko numva mission yanyu nivuga butumwa no kubwiriza abantu bakabagarura kuri Yesu murakoze kimwe gusa nabwira abantu bakitengera buriya ibyago bikomeye cyane no kwifatikanya cyangwa se no kujya inyuma y'umuntu udafite icyerekezo kuko nubwo waba ubanye nawe igihe kinini ariko iyo uri kumwe n'umuntu udafite icyerekezo nta hantu ujye ugera rero nkasaba yuko ntabwo turo dukorera publicity itoro rya Foursquare ariko Foursquare ni iyo ndebye nk'umushumba wa hano ni umuntu tumaze gutaramana ni umuntu twavuganye hari ibintu bimwe utabona utuntu tuba mu matorero amwe namwe ntamubonyeho rero nkakangurira abantu kugira ngo baze ntabwo tuje kubwira abantu ngo bave mu matorero arimo nongera nkabwira ikino kintu abantu bose ntuzigera ujya inyuma y'umuntu utemera kuko tugira abakristo benshi ba mu matorero ariko batemera abayobozi babo nta hantu ujye ugera rero nkasaba yuko abantu baza bakifatikanya na Foursquare kandi nta nubwo twifuza abantu benshi ngo baze babe ahanga icyo twifuza nuko abantu bagomba kumenya ubwami bw'Imana bakamenya n'inzira y'agakiza nabo bakagenda bakamamaza Yesu nkuko ariyo ntego ya Foursquare ndetse n'itsinda ry'abanaziri aricyo gikorwa ariyo mission yacu yo kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza rero nkasaba ngo uhereye no kuri wewe uzaze umurimo w'Imana dore nguye urahari reka mbashimire Gatore Tom umuyobozi ndetse na Kiriki mwaduhaye umwanya kuri BMC Radiant TV kandi ndizera ko ubutumwa mutanze buri bugere kuri benshi shimire namwe mwadukurikiye muduha umwanya wanyu ariko mbibutse niba utarakora subscribe kuri BMC Radiant TV reba muri telefone yawe ahantu hatukura cyangwa kuri TV uri kudukurikira uhakande kugira ngo amashusho yacu butazajya kugeraho ku gihe mwari kumwe naje Gapangwa Bonfise mugire ibihe byiza turabakunda muri wewe komera shika.